Nipe pupu nufata kuka. Andika Smart Girls TV Comedy Style. Hakundebera abantu b'iki gihe. Umva se musore, ko mbona ugenda watunaye nkaho utazi ibihe turimo, uri kujya. Ahubwo se wampagarika utagaragara, urinde wihishe. Yewe, abansuzugura muri ubwo buryo ndabamenyereye. Ngaho ureba inyuma yawe hasi urambona da. Subye nawe wicaye wakagabo. Ngaho haguruka da, tuvuga ntuhagaze ureka agasuzuguro. Ariko mwagiye mureka agasuzuguro, ndahaguruka ndeshya nti. Erega ndacyari umwana nuko isura yahombanye. Yari nahombanye byo nawe warabimenye. Cokoze kuba umwana nabyo ndabimenye. Ahubwo umpagaritse umbaza iki? Nakubazaga nti ko mbona ugenda umangamanga nk'abataka b'amavubi y'iki gihe, dore ko abaheruka gutanga ibyishimo ari aba 2004 ku bwa Gatete. Uri kujya. Aho ngiye arakureba. Wapi? None iyo mvuye mu rugo ngize aho njya ngusaba uruhushya. Reka da, none urambaza iki? Sutu zazo. Erega bro, si uku kugendaho. Kuko ndi kubona uri kugenda nta gapfukamunwa wambaye, ibizuru birangaye nk'umuraka wa mashini gani burende n'ibindi bitwaro birasa ibisasu biremereye. Ntakoze icyorezo kiri aha hanze. Ndabizi pe, icyorezo ni kibi, umuntu agomba no kukirinda kandi niko biri. Se ko numva bavuga ngo utera ureza arabwibanza, ujya kumbwiza kwambara agapfukamunwa nawe ubwawe utakamba. Uragira ngo nambare tubirisi, ahubwo ikigaragara cyo nubona neza. Rero inama nakugira, fata izo nabo zango na amaso zijyane kwa muganga bajye bazogesha omonastruaya ujye ubona ibihari. Ako rwose nawe akantu utambitse ngo ntawe kaba gatagatifuje. Kuko ibyo bintu urumva byari ngombwa. Nigashaka ikabe ngombwa cyangwa karorero. Ubu kuko nawe urahanga utazi uburyo wakirinda iki cyorezo. Ibyo byurabye neza wasanga mbizi kukurusha. Ari njye utakambaye nawe ukambaye pocket, bongo dutaniye. Namba nanje nkambaye pocket ngafite. Naho wowe kari he? Akaya njyewe ntako mfite pe. Ngo ntako ufite. Uvuze ko ubwo bwoya bwawe bw'ubwenge bwanariza ko atari ngombwa. Ubundi wibwira ko agapfukamunwa ari bwo bwirinzi bwonyine wakoresha. Reka ku buryo bwo kwirinda ndabizi neza cyane rwose. Harimo metero, agapfukamunwa no kuguma mu rugo. Icyo cyo ndabizi neza pe. Umva nyine ahantu bera ikimara. Metero niyo ngombwa. Bavuga ko bibaye byiza zaba 2 cyangwa 3 kuko nibwo ufite ubwirinzi buhagije. Rwose ntabwo tuntu turi kurambikamo, rwose ntabwo turi ngombwa pe. Gusa ko reka ngushimire urakoze kungira inama. Ase kari nkayo yose uri kujyayo ko n'ingendo zitemewe. Ingendo ntizemewe mu mutwe wawe nyine, ariko mu bikorwa ziremewe. Mu mutwe wanjye gute se? Ese ngubu duhiryamye wapi? Ahubwo imishinga yagukwamiyemo ntawe utaniye n'abandi bavuga ngo amafaranga bari mu mutwe ntibayatransferere kuri konti. Reka nawe wikina filimi kuko ibyo ntibibaho, ahubwo ukomeze iyo wari ugiye nanjye nigendere. Genda nyine, ariko ngenda ukagenda uhagarika umuntu wese ubonye amurezere. Comedy Style, channel nziza ya comedy. Comedy Style, Smart Guys TV. Comedy Style, Smart Guys TV. Comedy Style, you're the best in comedy. Ubuzima burya ni butoma, amagana ntarutamagara, turaseka tugatembagara. Comedy Style ni inshuti magara. Twe dutandukanye nabo bana bato. Smart Guys TV. Salama musore. Salama. Osimani, kurangiza ngo ngire icyo nkubaza, hari ikibazo? Kumbaza? Ya wambaza nta kibazo kabisa. Se shaka kubaza urahamenyara? Ye. Ese ubundi kubizi ko ntahamenya, uri kumbaza iki nawe kuri injajwa muzindi? Oya mani ntago ari ubujajwa. Hako se nk'ubwo niba utari injajwa uri iki? Mbyita ubunyangamugayo se wapi? Mbyita ubuhanzi se reka. Ahubwo ngiye ugomba mbuze n'icyo nkwitura ntacyo uri cyo. Osimani kutangira ibintu by'imijinya. Wegabanya imijinya ngo ubaze neza. Nyine wembaza uve muri ayo ngayo. Ngiye gurata aho ngaho ni sawa, aho ngaho ni sawa rwose. Ahubwo nyine icyo nshaka kubaza nyine urebye kankwereka. Nyine areka niba ari ibyo uri kuvuga nakumvishe nanagusubije, va mu maso wigendere. Icyo kuntesha umwanya rwose. Kwansubije iki? Nese ubwo nkawe uyitangiye ngo nyine ngo mbese ngurebye uragira ngo ngusubize iki? Ntacyo. Niyo mpamvu rero nanjye nafunze umunwa kuko ibyo ni uburofa. Ngaho nyine reka nkubwire. Vuga nyine. Wereka nkubaze urumva ngizi quartier turimo zanyu nyine. Harantu umuntu yabona indaya. Ugize nguki? Auzu billahi minash shaitani rajim. Ubu ushatse kuvuga ko ndi kumwe n'indaya? Ibyo ngibyo ntago ari byo mvuze. None uvuze iki? Iyo ni ivanjiri ntagatifu wavugaga cyangwa amatwi nari nayatije hirya numva ibyo utavuze. Oya si yo mvuze, ariko n'ubundi byenda gusa. Jesus. Ijambo ry'Imana uraregeranya n'ibyo bifuti bya bidatagatifujwe koko. None ntaho uzi cyangwa wanze kundangira ngiye gushakira ahandi yose stupid. Ese musore reka nkubaze. Urashaka indaya y'umugore cyangwa urashaka akana koroshye nka mutiki cyangwa urunyogwe rw'amashaza? Kugenza make nta mwobo udahisha imbere. Yaba umwana, yaba umugore, ngibyo ntacyo bivuze. Yewe niyo yaba umukecuru, nabwo ndangire ngiye n'imanukire kuko mufite gahunda. Nese ko numva upfa kugura musore, ubwo ugiye kugura bwa kangahe? Uravuga kugura ibyana se? Yawe ibyana nabiguze kuva kera ni nkaryo bere nonkeje. Kuva Zambia, Mozambique, Brazzaville, Ibuganda, yewe na yandaye yitwa Nyagisi yo mu Misiri. Nayo narayikubitiye ivumbi riratumuka. Urumva muri karere yanjye yo kugura indaya. Yawe ndi hejuru. Uravuga ya yindi yitwa Nyagisi y'imetisi yo mu Misiri? Cyane rwose. Aha. Waho ubwo ndumva uzahurayo na mushiki wawe. Reka cyo kurya mushiki wanjye byo wapi rwose. Ariko abantu bamwe kariyeri nako abantu bakunda kugura indaya, urumva ibintu bikunda kubabaho. Cyo kuzarya ugera ugasanga uriye none umwana ejo uriye nyina. Tugeza kurya ubugari n'isonga. Papa uretse nkubwire. Umva papa we na mama ntibizababuze kujya mujya mu giterane cy'ababyeyi shima Imana. Kuba Imana yarabahaye umuhungu nkanjye ufite ubwenge witonda. Uzi nk'iki kirumbo kuntu bimeze. Ujya kumwita ikirumbo waramubyaye. Ahubwo se ujya kuvuga ngo ucyo kubera iki? Haku papa ibaza umuntu uri kumbwira ngo murangira ahantu hari indaya. Ubwo urumva uwo muntu atararangiye koko. Gira utayasobanukiwe ibyiza byo gushimisha umubiri wajyanga bikimara nkawe. Ako papa nawe kantu ubutambitsemo ntago kabatijwe rwose. Ubuse n'ubumara kari ukwitonda. Kwitonda none kwitonda kumeze nk'uwabyiniweho n'inama bihurira he? Ariko se kuba ntasambana bivuze yuko nakandagiwe n'inama. Nje ndi muzima rwose ndi urwembe ndi mu byagari. None ko nabwa kubonane n'umunsi n'umwe n'icyana ngucije no gore. Varata musore ugikoresha intwari zagufasha. Yego rata papa wanjye. Urabona umusaza w'iniga aho buraho urasana uyu musaza byo ni iniga kabisa. Gira ati umusaza w'indaya urumve nk'inama barimo kugira umuhungu. Shawe ndi mufite ibitekerezo nk'ibyo abahungu b'inkone. Ntese uyobewe ko inkone barabira ubumwami. Hari imwe agenda bibera umwiru w'umwami ahubwo kundangira byakunaniye nikomereze. Nyine ko reka mbanze ngiza no mazi mu rugo hanyuma mite nkurangira. Gusa ko nawe ugabanya uburaya. Ubundi ibindi bintu byose bibaho upfa kwishoramo ariko ibidukora by'uburaya bisaba kumara amazi kavuga ati kizaba nzanga umuti. Smart Guys TV comedy star. Smart Guys TV comedy star. You're the best in comedy. Ubuzima burya ni butoma amagana ntarutamagara turasika tugatembagara. Comedy star ni inshuti magara. Twe dutandukanye nabo bana bato. Smart Guys TV kora kuri buto kora subscribe ubundi ubone vibes. Comedy star, Smart Guys TV, comedy star, Smart Guys TV, comedy star, channel nziza ya comedy. Comedy star, Smart Guys TV, comedy star, Smart Guys TV, comedy star, you're the best in comedy. Meze bitese. Komana, ureko muri usana keza. Keza. Uravuga keza umwe w'indaya? Ngo w'indaya? Hoya, ngenda avuga keza wandu nyine wicuruza. Ntacyo dupfana pe, gusa si nawe wambere umbwiye ko dusa. Ahubwo se nawe ujye umukubitira. Cyane rwose ni umuntu wanjye kuko n'inshuro nyinshi mu kwezi arara mu rugo. Ingegera niyo yararoye sister burya mani. Nzaka cyenda haje mwahere. Nawe ubundi buriya keza rwose, keza buriya n'umuntu wanjye mu rugo nigiye. Buriya ewa nanyemera kubi nawe warya toroka ni wapo. Kuko byasaze. Umva ba petit frère mwitondera uruhungu n'ururaya. Indaya gute? Indaya gute? Umva duhuye ko yakamurenze ari kumbwira ngo arimo gushaka indaya. N'ubu ngubu mumubona ari hano. Ngiye kumurangira aho ziri. Kunyumvire mwa abanyarwanda. Asa nk'ingijya kubwira ngo indaya ari ibihungu kugira ngo bitagenda bite. Umva wowe minota mike twaganire nahise nsobanukirwa uriwe. N'umuhungu azubayeho kidogo. Ahita umutekora. None niba nakubwiye ngo ni indaya ku bakobwa, njye natikura n'abahungu. Nese ko nzi ko abakobwa bashakaga wababuzura bigenza ute ko washeze. Ntako ngaru nagorwa, njye nta indaya nagira. Njye ntago nasebera abahungu, ariko ku mukobwa we. So wenda mumanuka induru zikavuga guhera kuri ba keza na ba. It was at this moment. We mabere ya nyoko, burya niwe wandaruriye mushiki wanjye. Uwuhe? Ndavuga keza, si wamaze kwivuga ibigwi. None keza nuwanyu. None nuwa nyoko. Ese ko telefone isonnye basi nkaretse nkitaba bwa nyuma. Itaba iyo ndaya yawe numva iby'urogotwa nayo. Yego mama. Mukoresha agasanduku kuko n'ubundi bagiye kubazanira akaramba. Action. None se ko abakobwa bashakaga wababuze. None se ubwo ko abakobwa bashakaga wababuze urabigenza ute ko nzi ko washezera? Yawe, hari biragenda yawe, hari binye yawe. Action. None ko nabwa kubona n'umunsi n'umwe mubonane n'icyana ngukino usubiramo. None ko nabwa tana rimwe. None ko nta na rimwe nabwa kubonane n'icyana n'umunsi n'umwe ngukije no gore. Umva rata musore wanjye. Kwa nakufite. Uvuze ko ubwo bwoya bwawe bw'ubwenge kanariza ka. Ko ntako ufite bivuze ko ubu bwoya bwawe bw'ubwenge bwanariza ko katari ngombwa. Ubundi wibwira ko agapfukamunwa ari bwo bwirinzi bwonyine wakoresha. Ndarasubiramo rimwe. Ko ntako ufite. Ko ntako ufite bivuze ko ubwo.